rero nk'urubyiruko rw'abakorerabushake rwa Mukarange muri uru rugendo twahisemo kwiyubakira igihugu amahitamo yacu. Twanejejwe ubufatanye twagiranye n'urubyiruko rwitwa International Youth Fellowship ndetse na Sirifo, aho badufashe mu bukangurambaga cyane bwo kurwanya gutoza abaturage isuku ndetse n'umuco wo kugira isuku. Baduha ibikoresho bimwe na bimwe byo kwifashisha, byatwongereye imbaraga ndetse bidufasha no mu bukangurambaga cyane ko babonaga abaturage babyishimiye ibi bikorwa byo kuza mu muganda ndetse bakajya n'ikintu babona cyabafasha mu bijyanye n'isuku. Twebwe nk'urubyiruko rero twahisemo igihugu, niyo mahitamo yacu. Tugenda dukora ibikorwa byinshi bitandukanye byakura umunyarwanda heza, bimushyira heza kurushaho. Kandi rwose uru rubyiruko rwa International Fellowship rwatwemera ubufatanye ko dukorana umunsi ku munsi, kandi rwose urabona ko bizagenda bitanga umusaruro, aho twabaga tumaze gucika intege bakaba batwongerera. Ayo ni amaboko twungutse, ariko twebwe ibikorwa turabikomeje. Twaniyemeje aha ngaha twakoreye iki gikorwa ko tuzagaruka kuhakora ikindi kijyanye no kubakira ikiraro izi nka bafite hano, kugira ngo nayo igire ubuzima bwiza, naho umutekano tuvuga w'umuturage n'umuturarwanda ukomeze kugerwaho. Murakoze cyane. Murakoze. Tubanje gushimira abaturage b'umudugudu wacu wa Miyange, turashimira urubyiruko rw'abakoranabushake, turashimira International Scholarship ndetse na Surufo kuri iki gikorwa cyiza twakoreye umuturage wa Miyange. Byabaye byiza ku bufatanye kuri izo mpande zose, tugira ngo abaturage bacu turi kumwe nabo buri munsi tugire aho tubavana, tugire n'aho tubageza. Rero iki gikorwa ndabashimira yuko cyazajya kiba ngarukamwaka, ndetse nk'ubuyobozi bw'umudugudu wa Miyange tubizeza ubufatanye, kandi namwe tubizeza yuko aho muzajya mudukenera tuzajya tuba duhari dufatanya umunsi ku munsi. Rero nkatwe nk'abaturage niyo mpamvu twahisemo guteza imbere umuturage dufatanyije n'urubyiruko, dufatanyije na Scholarship International, dufatanyije n'abaturage b'umudugudu wa Miyange. Murakoze. Murakoze, Imana ibahe umugisha rwose. Imana ndabashimira cyane, ntako mutagize. Ndashima rwose, ndashimira abayobozi bitaye ku byanjye, ndashima umukuru w'umudugudu, ndashima sosiyali, ndashima na volonteri. Namwe mwese ndabashimiye, murakoze beza, murakoze. Imana ibahe umugisha.